Ubutaka busharira ari ubutaka bwaratakaje mu myunyu ifite akamaro, ifasha iyindi myunyu kugira ngo igihingwa giteye mu butaka gishobore gukurura. Ni ubutaka buba bwaragundutse muri make, bwarataye umwimerere wabwo, ariko tubishyize wenda nko mu buryo buri scientifique, ni ubutaka buba bufite pH iri munsi ya 6, bugiye bugira ingero zitandukanye. Iyo biri munsi ya 5.5 ari ubutaka twita ko ari bubi cyane, busharira cyane. Abahinzi n'abashakashatsi burya ntacyo batazi. Ubusharire bazi ubutaka bwera n'ubutaka butera. Hari n'ibimenyetso, hari n'ibyo bareberaho. Iyo ateyemo ibishyimbo akabona ibishyimbo byatukuye, yateramo ikigori akabona akagori karagwingiye, ibyo biba ari ibimenyetso ko ubutaka bwe bwagundutse, kandi iyo bwagundutse byanze bikunze hazamo kiriya kibazo cy'ubusharire. Umuturage usobanukiwe, reka mbivuge gutyo, atangira gushaka ibisubizo, atangira gushaka icyo yakora. Nta kindi ni ugukoresha ishwagara ribanza, ariko ntabwo ariyo yonyine. Nyuma yo gukoresha ishwagara ugomba gukoresha n'izindi nyongeramusaruro. Ntabwo upfa gushyiramo gusa, ubundi nta kintu cyose ukoresha kitaba gifite ingero, kitaba gifite ibipimo. Ni ukuvuga ko ukoresheje ishwagara nyinshi, nubwo ubutaka bushariye, ushobora guteza ibindi bibazo. Nanone nkoresheje nkeya itari ku rugero rujyanye n'ubusharire bw'ubutaka, numva hari ikiba kibura. Ni ukuvuga ngo hari ibipimo bigenderwaho bijyanye n'urwego rw'ubusharire bw'ubutaka. Kugeza ubu hari ingero zikoreshwa dushishikariza abahinzi gukoresha, nuko bagomba gukoresha ishwagara iri ku rugero rwa toni 1.5 kuri hegitari, iriya shwagara twita grade ya mbere cyangwa se grade one. Iyo ari grade two rero naho hari ingero zayo, ni toni 2.5 nizo turecommanda gukoresha ku buhinzi. Leta nanone yashyizeho uburyo kugira ngo igere ku muturage. Ni ukuvuga ni uruhererekane kuva mu bucukuzi kugera ku muhinzi. Hari abacukuzi, hari abayitunganya arizo nganda navugaga, hakaba n'abayigemura ari abasupplier, bakayigemura bayigeza wenda mu karere runaka cyangwa se ku murenge runaka, aho ngaho hakaba n'ababicuruza, abo twita ngo ni abagorodira. Abo rero nibo bari hafi y'abahinzi, abahinzi bayifatira ku bagorodira.